uyu munsi tugiye kurebera hamwe wing shape cyangwa se uburyo ibaba ribasha guterura indege. Igihe rero ni iki, mbahaye ikaze kuri Technical TV. Ni ikiganiro kigeranye na aerodynamic y'ibaba, amababa y'indege, uko tugomba gusobanukirwa uburyo ibaba ridesigninze, gituma rifite shape imeze gutya, form imeze gutya, impamvu yabyo, kugira ngo tubashe gusobanukirwa teori y'uko indege ihaguruka, tuzi n'ibiro byayo, noneho umuyaga ukaba ubasha kuyishyigura ikajya mu kirere ikongera ikagaruka ku butaka igihe umupilote abishatse. Icyo tugiye gusobanura rero ni iki. Nk'uko mubibona hano, dufite iri baba riri mu ibara ry'umuhondo, hanyuma rikaba rifite shape imeze gutya. Icyo tuvuga ni iki rero, izi za fresh ziri hano, iyi za arozi, reka mvuge arozi, ibintu bimeze nk'imyambi, iyi ni umuyaga uza ugana ku baba, noneho igice kimwe cy'uwo muyaga kiranyura hejuru, murimo murabibona, hanyuma ikindi gice cya airflow kikanyura munsi y'ibaba. Icyo nshaka no kugaruka hano, nshaka kugira ngo tuganireho cyane, njyane mbona kenshi abantu bagerageza kubaka indege, ubwo ndabivugira hano mu bihugu by'iwacu bya Afurika. Abantu bagerageza kubaka indege ko babishaka rwose, bakubaka ikizu, barangiza bagashyiraho amababa, barangiza bagashaka moteri bagashyiraho, noneho bakibwira ko icyo kintu bamaze kubaka kizashyiguka kikava ku butaka. Nibyo, ni igerageza ryiza ndetse n'ibitekerezo byiza, ariko nakwibutsa ko abantu bagomba kubanza bagasobanukirwa amategeko cyangwa se ibyerekeranye na aerodynamic. Aerodynamics, abantu bize physique barabizi ibyo ngibyo byose. Igihe object iba iri mu muyaga, za reaction ziba bitewe n'uwo muyaga, presence y'uwo muyaga kuri iyo object. Noneho tukareba za effect ziba created y'umuyaga ugiye ukajya kuri surface runaka, bitewe na forme y'iyo surface, ingano y'umuyaga n'ingufu umuyaga uzanye. Noneho tukareba effet biza gutanga. Ni ukuvuga ko tujya tubona serwakira izamura ibintu, ikazamura ibintu byinshi, ikabikundura ikabijyana. Uriya ni umuyaga uba ufite inkubi, bayita inkubi y'umuyaga. Hari uburyo bubinyenekereza bibamo, biterwa n'uburemere bw'icyo kintu umuyaga urarushe cyangwa uhushye, ingano yacyo, uburemere bwacyo, icyo gikozemo. Ibyo bintu byose biraza bikajwa role, bikagira ingaruka bitewe na forume materiyeri n'ibiki byose. Nk'ubu ni urugero, ushobora gufata urupapuro. Kuki byoroha ko umuyaga uruhuha? Ni uko urupapuro nta biro rufite, nta buremere. Ariko ntushobora gufata nk'urugi, cyangwa wenda turafashe umugogo w'igiti, ntabwo mvuga igiti giteye, kuko igiti giteye kirahuha ariko kigenda kikagaruka muri position yayo. Tuvuge nk'ikintu kiremereye kiri hasi, ushobora nko gufata urugi, ushobora gufata se umugogo w'igiti kiryamye hasi. Umuyaga ntabwo gishyigura bitewe n'ibiro cya gifite na forme gifite n'ibindi. Igituma amabati y'inzu agira gutya akaguruka n'iki byose. So first of all, ibati riba rifite surface nini. Ikindi cya kabiri, rifite kuriya kuntu rigiye nyine rifite imigongo, imihiro. Ikindi cya gatatu, ubugari bwaryo cyangwa se ubuso bwaryo, hanyuma na materiyeri. Urumva, niyo mpamvu kenshi dukunze kubona amabati yagiye.
bitewe nuko first of all abari hejuru biterwa na position urimo, amabati ahantu ari, kuko ntabwo umuyaga uzasanga tuvuge nk'amabati arunze ahantu ari menshi ngo ugere gutyo uterure ibati rimwe, ariko n'ibati niba ari rimwe riri hasi kubera uko rikoze surface rifite materiel wenda irimo n'iki naho riri aho ngaho, niba ari ahantu hategamye cyangwa se harimo umwanya munsi n'iki cyangwa se riraregetse ku kintu, umuyaga uzariterura bitoroshye kuko umuyaga nyine ujya munsi ukariterura. Iyo teori rero niyo nshaka kugira ngo abantu badusobanukirwe turebeho uyu munsi. Ni teori yoroshye, ntabwo ndivuge byinshi, kugira ngo abantu mbere yo kudesigninga indege babanze bamenye icyo bita izi za forume tureba z'imipanga cyangwa z'amababa, kuko n'inyoni ubwayo ibaba ryayo ntabwo riringaniye, ntabwo riri plat cyangwa riri flat. Ibaba rya hari ukuntu riteye guhera mu ntangiro aho bita kuri root y'ibaba, aho ritereye kugeza aho rirangirira, ntabwo bimeze kimwe, bifite forume zitandukanye. So ni ukuvuga ko mu itangira aho ibaba rihera nk'uko tunanabibona ku ndege, akenshi ibaba riba ribyibushye, noneho uko rigenda rigana ku musozo hirya ahagana ku mpera rigenda riba ritoya, noneho ariko rikaba rifite icyo bintu bita kamba. Kamba niyo distance iri hano hagati ya hejuru no hasi, hari igihe haba hari hatoya hananutse cyangwa se habyibushye. Ibyo rero bigatuma nabyo bigira influence ku byerekeranye n'uburyo ibaba ry'ideplasa mu muyaga. Icyo nshaka kuvuga rero ni iki, nuko ukuntu bimeze hano. Tugarutse inyuma, ndagira ngo nihutishije nsobanure iyi ngiyi ni forume aerodynamique y'ibaba, ariyo shape yaryo. Bafashe urugero rusanzwe, bafata ibaba baragera gutya, hano hejuru risa naho mbega rifite umugongo, hano hasi rikaba ritegamye cyangwa riringaniye. Uko bari designing ahagana inyuma bigenda binyurana bitewe n'icyo bashaka kurikora cyangwa uburyo bashaka ko uyu muyaga ureagisa kuri iyi surface, ariko iyi ngiyi niyo forume iri normal bakora, noneho bakagenda badevelopa bakurikije icyo bashaka kugera. Hano ibaba dufite bararibona muri shape y'ubururu. Hano ni upward force on a plane, lift, icyo bita lift kuko nicyo kiduraje ishinga, nicyo dukeneye gusobanukirwa. Hanyuma iyo wa muyaga uje ukagera imbere y'ibaba, ku ntangiriro y'ibaba, wigabanyamo ibice bibiri. Hano air splits at the front. So ni ukuvuga ko y'umuyaga ibaba rituvuga indege irimo kugenda mu muyaga, hari ubwoko umuyaga wigabanyamo ibice bibiri. Hari umuyaga unyura hejuru y'ibaba, hanyuma hakaba n'undi muyaga unyura munsi y'ibaba. Noneho rero uyu muyaga unyura munsi y'ibaba, umuvuduko wayo cyangwa ingufu zawo zisa naho ziyongera uko usunika, kubera ko nyine uraza ugahita ugenda directement hano nta kibutangiriye. Naho hano urabona uyu nguyu ugira gutya wazamuka kubera iyi forume y'ibaba imeze gutya, noneho ingufu zikagabanyuka gatoya kuko urumva urazamuka noneho ukanyura gutya. Noneho mu gihe uwo hasi we ingufu ziyongera, pressure yiyongera munsi y'ibaba, wa muyaga cya gice kindi cy'umuyaga cyanyuze hejuru pressure iragabanyuka. Noneho muri uko kugabanyuka ugatinda, noneho ukihuta kuko urumva nta resistance ihari hano hejuru. Noneho bitewe na angle d'attaque, kubera ko ibaba ukuntu rimeze hari ibintu byinshi birifasha kugenda bihindura angle y'ibaba. N'iki ibaba ubwaryo ntabwo rimuvinga, rifite ukuntu rero riteye, ariko bitewe na manoeuvre umupilota agenda akora icyo bita angle ya incidence, azamura izuru ry'indege cyangwa rimanura, bituma amababa agira uko
yitwara ntuza par rapport y'umuyaga. None kiza kuba n'iki rero nuko wa muyaga kuri iyi stage ya kane, uyu muyaga ugera hano ukihuta cyane kuko uba wihuta nta resistance. Noneho mu kwihuta uraza ugasa naho ubloka wa muyaga waciye munsi, bigasa noneho nawe kubera ko hari resistance ahangaha, wa muyaga ntabwo uri bubashe kongera guhura hano ngo byongere, kuko twibuke ko hano bigitangira umuyaga waje ugabanyamo ibice bibiri. Noneho ku mpera zibaba inyuma kuri trailing edge, wa muyaga ugera hano noneho uwo hejuru kuko wihuta usa naho uzitira cyangwa ukabloka wa muyaga wo hasi. Iyo uburotse wo hasi rero noneho umuyaga uba ugenda ntuza velocity cyangwa speed yawo iragabanyuka, ariko pressure ikiyongera kuko uraza ukaba mwinshi ukabuganiza ahangaha ukabura ahantu ujya kubera kuri urimo kuwutangira. None kiza kuba n'iki, nibwo ingufu ziboneka ahangaha kuko uyu muyaga utinda ahangaha. Uyu muyaga waciye iki gihanda cyaciye munsi gitinda munsi y'ibaba, noneho bigatuma haba icyo bita ingufu ziterura ibaba, kuko uyu muyaga uba ushakisha inzira, urumva ntabwo ushobora gusubira hano kuko harimo haraza ubundi, kandi hano ntushobora gusohoka hano ngo ugende. Ni ukuvuga ko uhama ahangaha. Mu guhama ahangaha rero nibwo tuza kubona ko ingufu ziza kuba nyinshi kubera ko uyu muyaga wabuze ahantu ugira usohokera. Noneho icyo ukora ni iki, ugasunika ibaba rijya hejuru. Niyo rero teori isanzwe yoroshye yo gusobanukirwa uburyo indege iguruka. Twibuke ko uyu muyaga kenshi ukururwa na moteri ziba ziri munsi, cyane cyane twabonye nka bwoko bw'amababa bwitwa dihydro. Urumva ni ukuvuga ko moteri ikurura masse, umwuka mwinshi cyane, noneho ukaza kuko umwuka uba ukomeza kuza, ugomba kujya umujyo uva imbere ujya inyuma werekeza muri ya direction y'ijya inyuma. Ubwo ni ukuvuga ko rero umwuka ntabwo ushobora kubona uburyo bwo gusubira hariya kuko harimo haraza ubundi wiyongera, noneho kandi hano gusohoka hano bikaba ikibazo. Ikiza kuba n'iki rero, uyu mwuka waciye hejuru uraza ukazitira uwaciye munsi, noneho uyu nguyu wabura aho ujya ugasunika ibaba kuko niryo ryonyine riba ribasha ubasha kugera gucikira. Umwuka niho ubasha gucikira mbega kugira ngo ugire. Noneho ikiza kuba n'iki, hakaba icyo bita upward force on plane, ari wo mwuka wo guterura iyo lift. Iyo lift rero nuko nuko twabisobanura. Ikiza kuba n'iki rero, umwuka wo hejuru nyine nkuko uba ugiye hejuru y'ibaba ugenda distance ndende, ariko nanone kubera ko nyine hejuru nta resistance ihari, kubera ko hano urabona urabaza ukazamuka kuri iyi shape ukamanuka ukagenda ukazasohokera hariya hepfo y'ibaba. Uyu muyaga rero ukoresha intuza speed nyinshi kugira ngo ubashe guparikura kugenda iriya distance yose iri hariya. Iyi distance niyo ingufi yo munsi y'ibaba kuko umuyaga uraza ukagenda directement, uwo hejuru ubasha kugenda distance ndende. Hanyuma rero wa mwuka wo hejuru kuko uba wihuta kandi ugenda kuri distance ndende, pressure yayo iragabanyuka. Urumva pressure y'umwuka wanyuze hejuru iragabanyuka kubera ko nyine nta resistance ihari, umwuka ubasha kugenda nta kiwutangira, ariko ukaba wagenze distance ndende kubera ko guhera ahangaha uba uhuye n'ibaba kuzamuka bifata umwanya. Noneho bityo bigatuma ingufu waruzanye, iyo nkubiri umuyaga waruzanye ugabanyuka hejuru y'ibaba. Noneho za molecule nyine kuko ibyo za molecule kubera compression ibiki byose na mouvement na velocity, noneho umuyaga wo hejuru buri gihe uba ufite uba wihuta ariko ufite intege nkeya. Umuyaga wo munsi ugenda buhoro ariko ukaba ufite pressure nyinshi kuko nibo utukanya pressure ntabwo igabanyuka cyane kuko nta kiwutangira, ariko noneho hakaza iyo resistance yo kuvuga ngo hano umuyaga wo hejuru urimo urentafiringa. Ni ukuvuga ko hano ugenda gahoro ariko ingufu zawo ntago zigabanyuka, kuko hano baratwereka ko pressure iriyongera underneath munsi y'ibaba, hariya hejuru y'ibaba pressure iragabanyuka kubera ko umuyaga urafunika cyane kugira ngo uzagende iyi distance kuko ari harehare, kandi n'ingufu zawo nubwo uba wihuta cyane ariko ingufu ziba nkeya kuko
ugomba gukora distance nyine ugatakaza umurego wari ufite hejuru y'ibaba. Ubwo rero nibyo nasobanura ndumva ari ibyo nasobanura ku byerekeranye na teori y'ibaba. Tuzakomeza kugenda tubiganiraho cyane n'iki byose kubera ko birakenewe kugira ngo abantu bumve neza, nubwo ntacyo bigize cyane kuba wabisobanukirwa, ariko nka ba bandi baba bafite initiative yo gushaka gukora indege cyangwa gukora amababa, kubasha kumva neza impamvu ikintu bahanze kitagenda ngo gisiguke ku butaka, ni simply ni ukuvuga ko ikibazo kiba kiri kuri aerodynamic, kikaba ku biro cyangwa materiyeri z'ibintu mwakoresheje. Urumva, kuko hagomba kuba zagakorwa imibare yitondewe kugira ngo umenye ngo niba ufite moteri imeze gutya izaguha ingufu z'umuyaga zimeze gutya, izo za shape zose, izo za forme z'amababa z'imipanga ziba zikoze gute. Ibyo byose iyo umaze kubyitwararika, then ushaka moteri bijyanye. Ntabwo uzafata vandarateri cyangwa feni y'imodoka isanzwe ngo uyishyire kuri moteri y'Toyota hanyuma wibwire ko iyo moteri izaguha umuyaga. Izaguha just umuyaga mukeya nk'ubusanzwe nyine wo gukoresha iriya feni ya radiateri, ariko ntabwo uwo muyaga uzaguha ingufu zo guterura iyo ndege wamaze gushushanya cyangwa se wamaze gukora. Wibuke ko kandi materiyeri ni ngombwa. Indege nyinshi zikozwe muri materiyeri zoroshye zaba hanyuma hakaza n'izo materiyeri sentetike n'icyo ziri aho ngaho. Ibindi bagakoresha mu byuma, bakunze gukoresha aluminium. Aluminium ni icyuma cyoroshye mu byuma byoroshye, density yayo ni nkeya ugereranyije n'ubutare cyangwa se icyo bita iron. Urumva, kuko hari ibyuma biremereye bifite density nini cyane. Ibyo byuma barabyirinda, niyo mpamvu ni ngombwa kumenya ibyuma ugomba cyangwa materiyeri ukoramo icyo kintu cyawe urimo kubaka, cyaba indege cyaba iki, kugira ngo kizabashe gushyirwa ku butaka. Niyo mpamvu kera bakoraga indege mu mbaho, nyuma baza kugenda bavumbura ibyuma bakora mu byuma, ariko bagerageza ibyuma byinshi basanga uburemere ni bwinshi, noneho bagenda baza guhitamo gukora aluminium, bakoresha aluminium n'ibintu bivanze na aluminium. Ibyo byuma byose byoroshye, byaba ari icyo bita aluminium alloy. Urumva, kuko aluminium bagomba kuyongera propriete kugira ngo igire za propriete runaka zo kurwanya imigesi cyangwa se zo kudacika cyangwa gusaduka. So bagiye bavumbura ibyo bita aluminium alloy, bakayivangira kugira ngo ibashe kugira za propriete chimique zitandukanye na aluminium iri pure. So nicyo navuga, ntago mvuga byinshi. Ndabashimiye rero ko mwari mukomeje kudukurikira bitabira ikiganiro. Ntari nasoza ngana ku musozo, hano dufite airfoil, ni ukuvuga ko ni shape y'ibaba cyangwa se y'umupanga. Twibuke ko na rekobuteri iriya mipanga yayo bayita wings, ariko ntibayita rotary kuko ni amababa yikaraga. Noneho hano icyo dufite ni iki, iriya baba twarebye mu kanya ni flat bottomed, munsi hari flat, hanyuma ikaba hejuru hafite shape imeze gutya. Ni ukuvuga ko kamba yayo irangana gutya, ni distance kuva hejuru y'ibaba kugeza munsi. Hanyuma dufite ibaba ryitwa semi symmetric, ni ukuvuga ko ni nk'uko ari ibice bibiri bingana ariko ritabyibushye cyane. Noneho symmetrical ni ukuvuga ko ringana impande zombi, ibaba ringana impande zombi ariryo symmetric. Nayo iyi ngiyi ni nka semi symmetrical. Hanyuma tukaba dufite flat bottomed. Aya ngaya namwe mu mashepu dufite atandukanye, ni ukuvuga ko bariya bakora indege bahitamo bumwe muri ubu buryo bwo gukora shape y'ibaba cyangwa aerofoil bikurikije n'icyo bashaka gukora kugira ngo design yabo ibashe kugenda neza. Ndabashimiye. Hari byinshi bakora kugira ngo bafashe ibaba guperforma, guterura indege bitewe n'uburemere, n'iki ikora n'iki.
niyo mpamvu uko imyaka yagiye ishira tekinoloji yagiye yiyongera, bityo noneho bagenda barushaho kunonosora uburyo badesigninga amashepu z'amababa. Ariko icyo nshaka kwibutsa abantu ni uko n'iriya mipanga ya kajugujugu mureba ifite shepu zimeze gutya, kuko iriya principe twabonye y'umwuka uza ukabasha guterura ibaba ni imwe, haba kuri za fixed wing ku ndege zifite amababa ateyeho n'indege zifite amababa y'ikaraga. Ndabashimiye rero, tugana ku musozo, mwari mudukurikiye, mukomeze mwitabire ibiganiro bya Technicom TV, mudusigire like, mukore subscribe kugira ngo dukomeze kubagezaho ibiganiro byacu. Ahangaha nagira ngo sobanure ibice by'ibaba. Hari icyo bita leading edge, hariho mu ntangiro imbere h'ibaba. Hanyuma dufite icyo bita trailing edge, ariyo ku mpera kuri za buzi baba inyuma, hari ahagana inyuma nyine. Hanyuma aerofoil iri cambered, ni ukuvuga ko ni uyu mubyimba w'ibaba hano hagati ukuntu haba hateye. Iyi niyo distance biri hano hagati y'igice cyo hejuru n'igice cyo hasi, noneho bayita camber. Noneho twaba dufite nk'uko nabisobanuye intangiro ry'ibaba ariyo bita leading edge, hanyuma hakaba inyuma umurizo w'ibaba. Urumva? Naho rero nuko shape ni iyi ngiyi, ushobora kuyikora uko ushaka, ariko the basic igomba kuba ari designinze. Twibutse ko uko twabibonye hari inyuma ritameze gutya biragorana cyane kugira ngo umuyaga ubashe gucreatinga ya reaction yo guterura, yo kubasha guterura kugira ngo ukoreshe force, kuko force zizaza zikaza ahangaha n'izizakora hejuru biratandukanye. Hamwe ari munsi y'ibaba uko twabibonye niho pressure iba ari nyinshi, hejuru y'ibaba pressure aba ari nkeya, speed ari nyinshi. Munsi y'ibaba pressure aba ari nyinshi, speed ari nkeya, noneho bityo bigacreatinga reaction yo guterura ibaba. Mkoze samari rero mu gusoza, kanongere nsobanura ibyo navuze. Hari icyo bita relative wind, ni ukuvuga ko uyu muyaga urimo uraturuka ahangaha. Umwe igipande kimwe iyo ugeze ahangaha kuri leading edge wigabanyamo ibice bibiri. Hari igice kimwe cy'umuyaga kinyura munsi, noneho hano ni slow moving air high pressure, ni ukuvuga ko uyu muyaga ugenda gahoro. Cyatumye mbisobanura n'iki, wa muyaga waciye hejuru urabanza kubera shape y'ibaba ukuntu rimeze, unyura hejuru ari intege zigacika, ingufu zigacika, noneho ahubwo ukihuta cyane kubera ko nta resistance. Urumva umuyaga kugira ngo ugire ingufu nuko ugenda ugahura n'inzitizi cyangwa se ikintu kiwubangamira, noneho ukaba mwinshi. Hano rero kuko nta resistance ihari, pressure imbaraga n'umuvuduko, imbaraga umuyaga ufite ziragabanyuka, noneho ariko vitesse ikihuta. Noneho hano munsi cya gice cy'umuyaga kindi cyanyuze munsi y'ibaba kiraza kubera ukuntu ibaba rimeze, noneho umuyaga uba ugenda gahoro, noneho pressure ikiyongera kubera ko wa muyaga wihuta cyane uraza ukabangamira uyu nguyu wanyuze munsi, kuko biba bishaka kongera gusa naho bihura. Noneho umuyaga uyu nguyu ugenda gahoro kubera ko nyine mwihurira ahangaha bisa naho umuvuduko ugabanyutse, ariko pressure ikiyongera. None kiza kuba niki, nibwo tubona icyo bita lift. Za ngufu za wa muyaga wabuze aho ukwirwa niho ujya munsi y'ibaba ukarisunika ukariterura rikazamuka. Ndabashimira rero mwengana ku musozo, nibyo nagira ngo nsobanure kuri shape aerodynamique y'ibaba, kugira ngo tubashe gusobanukirwa. Kandi nanone twibutse ko munsi y'ibaba nubwo bavuga ngo ari flat, ntabwo ari flat as it is. Hari ukuntu hasa naho hagize gatoya, hapfukuye gatoya, ntabwo haringaniye 100% nk'umurongo w'indinganire, nubwo ariko ku gishushanyo tubibona. Icyo rero nacyo mugomba kukitondera. Nurebye neza ku ibaba ry'indege cyangwa ku mipanga, ntabwo ari 100% ko haringaniye, ariko nanone ntabwo hagize cyane, hapfukuye cyane. Ibyo byose babikora kugira ngo nyine uyu muyaga wo hasi bagabanye muvoma yawo, aricyo bita ntuza speed, noneho ahubwo babashe guprofita pressure, kuko ariyo baba bakeneye munsi y'ibaba kugira ngo rizamuke. Ibyo ngibyo bikaba ari applicable
ku mababa y'indege zisanzwe aya ngaya ateye no ku mipanga za kajugujugu. Iyi niyo principe de base bakoresha. Ndabashimira rero mwari mudukurikiye, mugire umunsi mwiza. Mbibutse ko mwari mudukurikiye kuri Technicon TV, channel yanyu ibagezaho ibiganiro binyuranye by'ubuhanga na tekinoloji, aho dusangirira hamwe amakuru kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza uburyo ibintu bikoze. Ndabashimira rero, murakoze, naho utaha.